ubono no tubabire aka turi ko hanze wala ko hanze muti kurusha utundi duturu twose gifani nariye cyangwa abanduguke agaturi ko hanze niko kanije kankuraho umva numva ndashimitse bana muswe rafane mube mubyumva mujye muhora mwumva ko hanze ariko kamuryohera ولكن هناك الكثير من المشاهدات التي يمكن ان يكون هناك الكثير من المشاهدات التي يمكن ubone ko nta kintu gatwaye kaba karyoshye kameze neza kandi mwisanzuye mubona nta kindi kintu kiri gutamba usibye mwebwe mwice muri jardin yanyu ako gaturu kaba ari neza niyo itanga ari genda nabagakora bikanga bakita nka kakibano kuko nubundi gaturu kakibano rega kararyoha niba kakibano mbabwira no kuko muri kugakora mwumva mvuga ngo baratubona baratwumva kumva se bitwaye Tiba nk'ubu twiciye kuno wenda n'urugero ngiye ndi kumwe na sheri wanjye sheri wanjye nkabona nyine ko ngashinda gushaka uranje katwagi ararinda ava hano tumanuke tumanuke tugere hariya wenda muri we byamaze no kumuvamo se nese kubwira haga aha bitwaye kiko ngiye nta kintu bitwaje bakore bagabo bakobwa bahungu bite mana uri kumwe na sheri wawe yumva ashaka kukurongora muri ahantu nk'aha muhereze igitwa kurongora aha nta kintu watwe ibangana ariko twicaye no hano twitegeye turi kureba ibyiza byose ngiye kukuhasiyo fata agaseko kawe neza ugahe tukisegura ukakisegura cyangwa ukakicaza ikibuno umugabo n'agapfukama neza akagusubira akagusubira wana ugahita wumva afata umugabo cyase shiri ndakugabiye Ayo avuga ngo rugondo kigondo rugondo rugondo surahegeye uzere ukisa ugahita uyimugabira kubera iki kora amasukweye neza wamucumi se neza yaguhe mbere neza uko amagitowa neza ngatishe rurandyohereza ni hahandi azajya kugashira ngo dusubire hahandi mu kajaride cyangwa ngo sheri ngo musange wiciye ahandi mu kajaride ngo hari ikintu nshaka kukubwira kandi ashaka igito agishakira muri jaride kuko ariho hantu ukimuha neza wisanzwe nta gikoma erega niyo muri mu nzu wenda tubwiye nk'abantu bagira imbeba imbebe gakoma gato tubashike bigiki ariko ahantu nk'aha haratuje imboro yumva neza umugabo gituba akacyumva neza nta mpamvu nini ituma bajene ku buryo ataguswera neza nta mpamvu nini rero ubu basore bakobwa nkumi babyeyi mpereze abasheri banyu abagabo banyu igituba neza abasikwini babanyaze mutarishene ngo muri hanze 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 nta kibazo jaride nta kintu twaye nimba niyo jaride idahari mukamwifitiye ya salo mukamwifitiye ya salo za ntebe zanyu ziteretse hanze noneho uzi gukora akantu n'akayaga k'abakomite guswerana akayaga k'abakayaga vandarateri ya orojinali reba tubwe wenda ngo ubu rikoreshero akayaga kari kuguhunga sheri cyaza aho ni koko nta kintu cyiza nk'icyo icyo bita gutanga igituba neza guhereza umugore wawe cyangwa sheri wawe imboro neza akaguswera akumva aratuje uraruhutse kandi mwabikoreye he muri jaride cyangwa se hanze yaba mu ntebe pfa kuba ari hanze atari mu nzu ako kantu kararyoha jo nta kantu karyoha nk'ako ako urumva insanganya amatsiko yacu kubabwira ko n'akantu ko hanze karyoha nutwo mu nzu turaryoha ariko utakoze ngo uhore muri posta rimwe cyangwa ngo uhore ahantu hamwe kandi ufite ahantu henshi ho gukorera imibonano yawe n'umwashakanye cyangwa n'umukundana kugira ngo mubashe kuryoherwa mwishise mubashe gufiringa cya gikorwa cy'imibonano mpuzabitsina muri mwe
ibyo ntaga aribyo mwebwe ikintu cyambere mwire kure ahariho hose mukahaswiranira kandi mukahaswirana neza ubwireze umugabo wawe gituba neza mugakagoreza imboro neza ibyo bintu biragiyoha ariko nta mpamvu yo kwije nangu hanze wapi hanze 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 niwo ndi kwibanga kuko agaturuka onarakariye mana barakanswiriye abo kiri gitesha nk'aka kantu ko bwatsi wandaye umva uburyo we uvugishwa ariko nyaya kurana urukundo cya mugongo wari utumye njya mwese iyi meswera no kandi umva se mwabibonye nuko bitangira gakeye mwiciye nk'arwa agafata akantu mwaka kagenda kakumanuza bitongo ubujagari bumanuka buzamuka buhera mu maguru ukazamuka ukazamuka mama mama uhita uvuga ati akira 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 guhaha amuka ajya kurangira kutajya mva ngo papa yiwe papa yiwe papa yiwe ndagukunda oya oya vane nyageza mu buryo he bwisi koko imbaro ni nziza vane yaragendeye ubwawe none none wicaye hano ngaho wenda tuvuge n'urugero I don't know what you're talking about. yamfashije mu giti yamfashiteshije mboro ati nange giti koko urakinyenyeri uzuko muri kiragiye kiyabera bikorwa niyo waba uri kugasongi kinzu uzuko utabona ko ugiye kugwa niyo uri kuri etaje uzuko utabona ko uri bugongo yakubita hasi mwanya kugwa niyo abantu baba bahagaze aho ngaho bagushongere urambwa ati wani ibyo ndabyibuka nyuma ibyo sheri twagiye iyo maje kurangiza sheri ndarangije nanjye sheri ndarangije uzuko baturebaga acana nabo Shabje no kintu bivuze mwana gusa cyakoze cyo birabintu biracyoka ni mana yabiremye bise ko bicyoka mwana biracyoka ibyo biswera none hereza umugabo gituwa wumva byishimye agiye akomerera wa mujyama ngo mana ngo kuki utafashe ngo sida ngo uyishyire mu kuboko ngo base baguce ngo ikazi kinjirira mu gituba gifite ubuki n'uburyohe ngo ubwo ubwo mana nyine yarebye ibisenguruka iby'imama mama kubera kubera bintu ukuntu bibyo mana we iyo wenda iza gufata nka sida ikayishyira mu gutwi gutwi bari kuguca ariko igituba kikagomaho imbora ikagomaho bakajya batwirana batitaye mufite ugutwi ntabwo ufite iki ibyo ntabwo babibareba
cyaze mani birabintu biradishyoye kana basi ishiramo kuguru bari kugutema nta kibazo bagushyira kuko bako bakagutema bagushyira kuzuru bakayitema ariko mana ufata kuko iragenda ica hano hari uburyohe banakisha ishyira kusha ariko nyine yashyiramo icyashyiramo ikintu cya mbere nyamukuru nuko imibonano mpuzabitsina imiswirano gucometa kunyaza impande zose birabera biraryoha biraryoha